Yego, murakoze cyane ku bw'ikaze muduhaye. Imana ibahe umugisha mwese n'abakunzi ba Bahoga TV. Amazina ni Evangeliste Munyaneza Alexis. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore, mfite abana. Ndashimira Kristo Yesu wongiriye ubuntu akangabira umurimo we nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Reka dusenge Imana tuyishimira kubera iby'imbaraga nyinshi yakoze. Imana y'imbaraga nyinshi, turagushimiye. Uri mwiza kandi ubereye mwiza abantu bose bagutegereje, ndetse n'ubugingo bw'umuntu wese ugushaka. Ijambo ryawe riravuga ngo umuntu ugushikamishijeho umutima uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiringiye. Hahirwa umuntu wiringira Uwiteka akamubera ibyiringiro. Azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi gishorera imizi yacyo mu mazi. Fasha umuntu wese wumva ijambo ryawe, wumva ibyo wakoze, kuko waravuze ngo ibyo nkora n'ibyo mvuga. Ndagushimiye ko uri Imana nziza idukunda. Ufashe n'umuntu wese uzaryumva akumva ubuhamya bw'ibyo wakoze, akumva iby'imbaraga wakoze mu ruhande rwacu. Bibiliya iravuga ngo kugira ngo afatanye natwe duhimbaze Uwiteka, dushyirane hejuru izina rye. Urakoze, turagushimiye ko ugiye kudufasha muri byose nk'uko wabitwemereye mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusanga muri Zaburi ya 32, hanyuma dusome ku murongo wa 8. Zaburi ya 32 ni Zaburi ya Dawidi, murongo wa 8. Haravuze ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Amen. Iyi ni Zaburi ya Dawidi. Aravuze ngo Imana izakwigisha. Imana ni umwarimu, Imana ni mwarimu, Imana ni umuhanga. Yobu yaravuze ngo nta n'umwigisha yigeze abona uhwanye nayo. Aravuga ngo kuko ikora ibikomeye bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika. Aravuga ngo kuko ihamagara inyenyeri kazita amazina. Aravuga ngo Imana ni umwigisha, ni umuhanga. Rero Imana niyo yigishije Aburahamu, iramubwira ngo ngaho bara inyenyeri zo ku ijuru niba washobora kuzibara. Iramubwira ngo cyangwa umusenyi wo ku nyanja niba washobora kuwubara. Yari afite ikibazo, yari azi ko ibyo kubyara byarangiye, ariko yumvishe icyo Imana imwigishije ahita yizera Uwiteka, bimuhanira no gukiranuka kuko yari azi ko Imana itabasha kubeshya. Imana rero ni umukozi ukora ibikomeye. Imana ni umukozi w'umuhanga cyane. Imana ikora iby'ububasha, ikoresha amaboko yayo imirimo itangaza. Turashimira Kristo Yesu watugabiye umurimo we, nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo. Aramubwira ngo nubwo nabanje kuba umutukanyi, umunyarugomo, urenganya, ariko nabikoze kera mu bujiji, nabikoze ntarizera. Yavuze ko yabikoreye mu mwijima, ariko none hageze mu mucyo ashimira Imana imuvanye mu mwijima, imuvanye aho Satani yicira abantu. Nanjye ndashimira Imana rero ku byo yanyigishije. Ndayishimira ko ikomeje kunyigisha kandi izakomeza kunyigisha, kandi nawe nuko, kuko twese Imana dufiteho umugambi w'uko tuyimenya. Imana yatanze umwana wayo w'ikinege Kristo Yesu, niko ubutumwa bwiza bwa Yohana buvuga, kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, kugira ngo abone imigisha y'Imana yose yo muri Kristo Yesu. Hanyuma nifuje kubasangiza ubuhamya bwanjye. Hari ababuzi, yenda hari n'abatabuzi. Imana ishimwe ko ari Imana yigisha. Ndashaka kubabwira ku ishuri ry'Imana, Bibiliya iravuga ngo emeza umutima wawe kuwiteka Imana yawe ari kwigisha ibikugirira umumaro, ikagucisha bugufi. Bibiliya iravuga ngo yakunze kuca mu butayu, ikwemerera ko wambara inkweto ariko yanga ko zigucikiraho. Urukweto rumwe ariko irurinda gucika, irinda n'imishumi yarwo. Bibiliya iravuga ngo yemera kuguha manu utaruzi n'abasogokuruza batigeze kumenya, ngo igucisha bugufi kugira ngo imenye ibiri mu mutima wawe. Irakwigisha kugira ngo ikwigishe iki? Ikwigishe ko umuntu adatungwa n'umutima gusa, ahubwo ko umuntu atungwa n'amagambo y'Imana. Aya ni amagambo y'Uwiteka Imana yatumye ku Bisirayeli iciye muri Mose
kuko niwe bizereragamo Imana mu gihe yari imubatumyeho abavana muri Egiputa. Imana ikora ibikomeye, iciye mu nkoni ya Mose, iciye mu ijambo yavuze, kuko yabwiye Mose ngo genda ubwira Abisirayeli ngo Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Isirayeli yumvishe umubabaro wanyu, yumvishe kuniha kwayigezeho, ije kubacungura, ariko nimara kubacungura izatangira ibigishe. Reka nkubwire ukuntu Imana ari nziza, reka ngushimire Imana, nkubwire ubwiza bw'imbaraga z'Imana, nkubwire ubwiza bwo kwigishwa n'Imana, nkubwire umugisha uba mu mashuri y'Imana, kuko Imana niyo itwigisha ibitugirira umumaro. Yesaya yaravuze ngo ni umujyanama, ifite ubutware, ifite ubushobozi, niyo yigisha ubwenge, niyo inyuranye ibihe n'imyaka. Imana niyo yigisha ubwenge, kandi kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka, niko muri Yobu 28 ku murongo wa 28 havuga. Hanyuma ubuhamya nshaka kubasangiza ni ubuhamya bw'ukuntu nakiriye agakiza, nakiriye agakiza, narindushye, ndemerewe nk'uko abandi banyabyaha bose baba barushye kandi baremerewe, kuko nta buremere bubaho bumeze nk'ubw'icyaha. Icyaha kigira uburemere, icyaha kigira uburemere bukomeye, icyaha kiraremera, icyaha kiraremera. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu abarushye mwese, mwese yavuze mwese, nta n'umwe yasize, kuko yari azi ko abakomeye, aboroheje, abatunze, abakene, yari azi ko umuntu wese arushye iyo adafite Yesu. Aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Nuko nanjye narindushye, nakijwe ndi umusore ukiri mutoya, wari utangiye gukora ibyaha bitandukanye, ariko Yesu angirira ubuntu, arampamagara, amaze kumpamagara arambwira ngo ngiye kukwigisha. Numvaga hari ibintu nize, kandi koko nyine nari mukuru, sinari mutoya, arambwira ngo ngiye kuguhamagara nkwigishe, akoresha ijambo rikomeye, arambwira ngo ngiye kukwigisha igisirikare cyanjye. Kubera iki? Nuko yari azi ko nzi igisirikare cyo mu isi, nari umusirikare. Arambwira ngo ngiye kukwigisha igisirikare cyanjye, kuko nshaka kunkorera mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye, ndashaka kunkorera ku manywa ukankorera n'injoro. Ndashaka rero ko nkwigisha igisirikare cyanjye. Ndishima ko ntago nari nzi ngo Imana izanyigisha ibiki, amasomo y'Imana ntago nari nyazi, ariko nakubwiye yo nize ko yo numvaga hari ayo nzi. Imana rero ingirira neza, ndihana ibyaha nk'uko abantu bose nyine bakizwa, batuza akanwa bakavuga ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo, hanyuma bagatangira urugendo, natura ibyaha, ndakizwa, maze gukizwa, Imana inkorera igitangaza gikomeye muri icyo gihe, kuko yashaka kunjyana mu ishuri ryayo, mu gisirikare baransezerera. Hanyuma isomo rya mbere Imana yanjyanye ahantu muri famiye, inkorera igitangaza gikomeye, irambwira ngo aha hantu niho ngiye kubanza kukwigishiriza. Ndavuga ntushimwe, kuko aho hantu hari heza, hari mu babosi, hari mu babosi, nta kintu nabonaga kihabuze, inzu nziza, ahantu heza, ndishima, hari abakozi, famiye iranyishimira, bavuga bati ngwino urye, unywe, utuze, ufate inshingano zawe, ugire icyerekezo gikomeye, ukore, wunguke, tukwigisha uburyo ubwenge bwose. Ariko Imana yo ubwayo yarebwiye ko igiye kunyiyigishiriza, irambwira ita ahantu uzahava ari njye uhagukuye. Nshimira Imana, ndavuga nti uri mwiza, n'ubundi nari mfite umuriro ukomeye w'agakiza, nari mfite amavuta yandi yo gutema ishyamba, yo gushwanyaguza intare n'idubu, ya yandi nyine nari mvuye ahantu numva ko kabisa ngiye gukorera Imana ibintu bikomeye, ariko inyigisha ibintu ntibwiraga. Irambwira iti rero utangire wige gukora imirimo yo mu rugo neza, kuko ngiye kwirukana uyu mukozi. Incisha bugufi, yinjye Imana yari yamvanye mu kazi nakoraga, imbwira ko igiye kungira umutwe, yumvitiwe ngiye gukwigisha ishuri ku buryo nkugira umutwe, sinshaka kuba umurizo. Ndishima cyane, nawe ngo nzakugira umutwe, sinzakugira umurizo, mu masezerano ngufashe ukuboko kw'iburyo, niko gukiranuka kwanjye, nta uzakuvuvunura mu kiganza. Irambwira iti kandi ngiye kukwigisha ku buryo uzajya unesha amahanga kuri imbere. Nakumva ayo masezerano uburyo aremereye, urumva nk'umuntu w'umusirikare kunesha, numvaga igisobanuro cyabyo, kandi nawe urabizi, iyo unesheje icyo ari cyo cyose kikubangamiye, iyo unesheje umwanzi wawe, uzi ukuntu ubyina intsinzi ukishima. Numvaga izo mbaraga
nzikeneye cyane. Ayo mashuri numvaga nyafite inyota nyinshi kwigishwa. Nawe urabizi ko kwiga ni byiza. Kwiga ni byiza. Nimpamvu twigisha abana bacu nuko tuzi umumaro wo kwiga. Iyo utize uzi ukuntu babara. Kuko mu buzima dukenera kwiga nyine, iyo umuntu yiza bari fiere, nawe urabizi ukuntu kwiga bigira umumaro. Niyo mpamvu iri jambo rivuze ngo nzakwigisha, nzakugira inama, nzakuyobora inzira unyuramo, ijisho ryanjye rizakugumaho. Urumva ko ni isezerano rikomeye ryiza. Iyo ukunda umwana wamushakira iteka kwiga ahantu hateye imbere, wumva yagenda akiga akava ku mugabane akajya ku wundi, yumva yakwigira hakomeye kurusha ahandi. Nawe urabyizi, kwiga ni byiza. Noneho nge itangira inyigisha yirukanye umukozi bita Zakariya, bakambwira bati imirimo yose Zakariya yajyaga akora nawe uzajya uyikora. Ntese ku Imana yambwiye ko izangira umutwe itazangira umurizo, nkaba ndeba ishaka kunyigisha ibintu bidasobanutse. Aho mparwanira mpahurira n'amajwi menshi, kuko nari ninjiye mu gikombe bita mucisha bugufi. Igikombe mucisha bugufi umuntu ahumvira amajwi menshi, kugeza n'igihe yumva umuntu yumva ijwi rya Apoloni umurimbuzi, kuburyo umurimbuzi agusatira akavugana nawe ukanamwumva, ndetse akagerageza no kugusubiza inyuma akubwira ko wari ingabo ye ugomba kumugarukira utaragera kure, abaje kugutangira ngo udakomeza kujya muri ayo mashuri y'Imana. Noneho mahura n'amajwi menshi bigera naho ntoroka Imana, ko numvaga ni gute Imana yamvana mu gisirikare ikanjyana hano ikirukana umuboyi ikambwira ngo nkora akazi umuboyi yakoraga ntanahembwa. Noneho kuko Satani yarambwiraga ati wowe rero reba uvuye ahantu heza ugiye gukorera imbere, nkaba se aya niyo mashuri y'Imana, nkajya gusenga mbaza Imana, Imana ikambwira ati genda ibyo bazakubwira byose uzajya ubikora, niba kubwira kumesa umese, niba kubwira gukoropa ukorope, niba kubwira guteka uteke, nibyo utazi uzajya ubyiga kandi ubikore neza kuko ijisho ryanjye rikuriho. Heza ijisho ryawe ryaba ku muntu arimo guteka koko, ku muntu nkanjye w'umusore. Numvise ko na shitani ivuga ntigira inama, kuko iyo wanze inama z'Imana nawe wigira izawe, birumvikana. Icyo Imana ishaka ni ukutuyobora. Ndangije ncika umuhamagaro w'Imana, ariko nayicitse hari ibintu byinshi nabanje kuyibwira. Nabwira ndetse ko mvanye mu gisirikare umbwira ko ugiye kungira umutwe, ukaba ugiye kungira umurezi ahubwo. Kandi navuyemo abantu bose twabanaga mbahamirije uburyo Imana ikomeye, uburyo Imana ari itumye bansezerera, uburyo Imana yambwiye ko igiye kunyigisha, uburyo yambwiye ko izaneshereza amahanga ndi imbere, mbese nari nahavuye umva n'amatora naryamaga hose nayijyana, sinayijyanye n'imyenda nari mfite aho ngaho najyanyemo mikeya, kuko numvaga ngiye kuba umutwe. Kuba umutwe urumva, numvaga ngiye kuba umuntu uri hejuru cyane, birumvikana. Ariko burya Imana ivuga imvugo y'umwuka. Niyo mpamvu Yesu hari naho yavuze ngo hahirwa ibyanjye bitazagusha, n'ijambo yabwiye Yohana amutumyeho amaje ngo mbese ni wowe cyangwa dutegereze undi, kubera ko yari ahuye n'ishuri rikomeye, yari ahuye na gereza uburoko bumukanze arayibaze niwe nabatije, arabyibagirwa kandi yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo ubutware buri ku bitugu bye, aramuvuga aravuga ngo yavuye mu ijuru ngendo w'isi, aramuvuga ngo ndi ijwi ry'urangurira mu butayu ngo nimutunganye inzira z'Uwiteka, aravuga ngo yazababatirisha amazi n'umuriro, aravuga ngo ngende babatirisha, azababatirisha umwuka n'umuriro, ngende babatirisha amazi. Ariko ageze ahantu mu gikombe gikomeye amutumaho Yesu ngo ahumure impumyi, akiza abafite ubumuga batandukanye. Bibiliya iravuga ngo Yesu atuma kuri Yohana, nawe aramubwira ngo mugende mubwire Yohana ibyo mubonye. Ngo bageze imbere Yohana bati ibyo narabisize, nashaka ko nkura muri iki kintu gusa. Bukeye ngo Yohana bamuca igihanga bakizana ku mbehe. Yesu arangije aravuga ngo herwe ibyanjye bitazagusha. Ibya Yesu bigusha abantu ryari? Kuko ntibishoboka ko Imana igusha abantu. Imana ntiyakugusha, kuko Imana muri yo nta bigusha bibamo. Imana ntiyakora icyaha, kuko Imana ni Imana y'imbaraga nyinshi. Ahubwo abantu bagushwa ni iki? Bagushwa n'amasomo bahura nayo, bagatsindwa bagasubira inyuma, bakaneshwa mu ntambara, bakamaneka amaboko bagasubira kwa Satani, bagasubira aho Satani yicira abantu. Noneho nge numvaga ibyo bintu ntabishaka, ibi byose numvaga nshaka gutsinda, kuko nakundaga intsinzi nk'uko nawe uyishaka, nk'uko umuntu wese uzi ubwenge aharanira gutsinda cyane iyo ahuye n'umwanzi. Numvaga nashaka gusubira gusambana, sinashaka gusubira kurwana, kunywa inzoga sinabishakaga, ntago nashakaga gusubira mu byaha nk'uko n'ubu ntabishaka. Ariko Bibiliya iravuga ngo turwane intambara nziza, numvaga nshaka kurwana intambara nziza. Noneho ariko intambara yo kujya gukoropa, gutukwa, bambwira ngo wakoropye nabi, itapi wayobogeje nabi, jaride imeze nabi, ntitunganye, iyo rwose numvaga ari ibintu biri hasi biciriritse, nkumva n'Imana ntiyajyana umuntu aho hantu. Kuko icyatumye Imana ibwira Abisirayeli ngo emeza umutima wawe,
yuko witeka imana yawe igucisha bugufi ikagukundira kurya mana wari utazi n'abasogokuruza batigeze bamenya ikagukundira kwambara urukweto rumwe ikagukundira kuca mu butayu butera utahingamo budaturwamo ikabikwemerera bibiri bavuga ngo hari inzira y'ubusamo inyura mu bafilisiti ugahita wigerera Kanani ariko ngo yemera kubacisha ibizigu kugira ngo ibigishe ngo ibagerageze irebe ibiri mu mutima wawo imenye niba bakwitondera ijambo ryayo cyangwa bataryitondera igituma Imana ikwigisha ni ukugira ngo witondere ijambo ry'Imana nta kindi ariko ikwigisha igira ngo no kwiherezo nyine izakugirire neza nawe urabizi ko umumaro wo kwiga irangije amashuri iherezo uba witeguye ibyiza noneho ariko nge numva simbishyikiri Imana yambwiye ko izangira umutwe itazangira umurizo inzanye gusimbura umuboyi nubwo ntahembwa ngiye gukorera imbehe n'umuntu w'umusore n'ubwenge mfite sinari mfite n'amafaranga tuvuga nti ubu ngubu birashoboka bite abantu bose bamwaza bari bandi batiye Imana ikagira kubura koropa none nabi mbikorera nkabona ntibanshima cyangwa se ko z'umuntu w'umuntu kwatoze kaza ubwenge bwagiye he nakumva abantu banyita umuswa n'ukuntu ushaka kugaragaza ubwenge ninavuye aho hantu nishimye Imana impamagara mama amasezerano iranetesha nk'uko nawe gutetesha iyo ikiguhamagara Imana iguhamagara gutetesha ikwereka urukundo iguha amahoro imeze irakwigisha ku buryo numvaga ari njye muntu ukomeye mu isi noneho navuga ni ibintu uko bitangiye gutya nkaba numva ndi mfite aya mahoro mfite uyu munezero mfite ibi byishimo nizeye Imana nyotewe mfite imbaraga ndimo guhamiriza abantu abakomeye n'aboroheje aho duhuye wese mubwira ubwiza bw'Imana noneho ni gute Imana nzanye aha hantu hameze gutya numva nsubiye inyuma gake mu mutima bukeye n'umukobwa aragenda bakajya bavuga ati ngwino ukora akazi na kana kayakoraga bati ngwino ndavuga ntibishoboka ndavuga ngiye gucika Imana ariko ndayicika nyisezeye nabonye ari imfura Imana kugenda utayibwiye n'ibibi njye mu rusengero ngiye kuyibwira nti rero warakoze ariko nje kukubwira ko mfite ubwenge na mbere utarampamagara urabize ko nari nibeshejeho ariko urumva ko ikibazo nari ngifite nari mfite intege nkeya nkuye n'ishuri kwiga biranze noneho ndagaruka Imana uwo munsi mu rusengero nta kintu nta mahanuzi nahuye nawe nta nararyamye n'injoro ndarota ndota mbona nambaye imyenda myiza y'umweru mbona nambaye inkweto nziza mbona nera bona giye hano mu byondo mu bicanga hano habi ndavuga ni mu izina rya Yesu ndavuga nta niko byanga byakunda ubwo nari ngiye gutoroka Imana kandi ngiye kuyitorokera Uganda ndavana ngiye kujya Uganda nzashaka ibyangombwa mpaka nzaruhukira muri Amerika kugira ngo Imana nange nyereke ko nzi ubwenge ntashobora gukora akazi nka kariya nta nubwana nabinyigije aba amajwi y'abantu bankobaga ari menshi abatuziranye abasore abakobwa abagore abagabo bavotiye wino wa muhungu w'umusirikare sigase yarasimbuye kanaka bakanyegeza urahembwa ntoya batukorera imbehe se ndavane ntibishoboka ntize amashuri y'Imana n'amashuri kikuko Imana irambwira iti ni ngeza ahagukura ndavuga nti ndahikuye ndagiye sinzanagaruka nkwereke ko nanjye nzubwenge ntacitse Imana ngenda ngira Kampala ndavuga nti irambwira iti itaye amafaranga nkangisha ngiye kuyamaraho nkwigishe wicaye kandi neza ndabwiye se uzayamara gute nkigira inama n'ubwenge bwanjye nkavuga nti sinzajya mu nzoga nzibimara amafaranga kujya mu nzoga byayamara kujya mu ndaya byayamara kandi ndakijijwe sinzabijya mu nzitwararika neza cunga umutungo wanjye cunga duke twanjye mfite ntubyaza umusaruro umva ndagira ngo ubwire ngo nahuye n'ibihombo udufaranga turakendera ariko hagati aho Imana irambwira iti subiraho nagushyize ni njye wahagushyize ni nanjye uzahagukura niko nakubwiye subirayo vuba ndagaruka ngaruka mu Rwanda kubera kumvira Imana bibiri bavuga ngo kumvira Uwiteka bimurutira ibitambo byose kumvira Uwiteka n'ikimana gushakaho n'ikimana dushakaho ndagaruka numva niyishyizemo imbaraga navane none ngiye kumvira Imana yandokoye kandi ndayikankiza mu ntambara naciyemo mu byago mu makuba ndavuga nti reka nkorera Imana numva afashe umwanzuro w'abagabo ndagaruka ngarutse hahandi navuye bate wagiye wijyanye none uranigaruye garuka noneho sasa ugakore neza Imana irambwira iti hari ikintu keneye ndavuga nti nkeneye ikize
irambwira iti ukeneye imbaraga zanjye. Ndavugane urabura kuvuga ko nkeneye amafaranga kandi nawe bireba nkeneye ubuzima ko mbona ubuzima bwanjye bwancitse mbona nakerewe mfite ubukererwe none urambwira ngo numva nabwo simbyumva cyo gye ntangiye kugenda numva ijwi ry'Imana nabe numva Imana nyine numva ikwigisha nyine bigukarabya nyine bigukuramo ibyakere biguhindura cyaremwe gishya aya mashuri abantu benshi barayatinya ni naho uzumvira umuntu avuga ngo ubushake bw'Imana ngo burasharira ubushake bw'Imana ndagira ngo nkubwire ngo ntago busharira ubushake bw'Imana ni uburyohe ni bwiza kuko burimo ubuntu ubundi buntu ni uburyohe nyine ubuntu ni bwiza ariko kugira ngo uneshe iyi kamere kugira ngo uneshe iyi kamere dufite twebwe abantu hari ibyo tuba tureba hari n'ibyo Imana ibireba biravuga ngo ibyo Imana yibwira bisumba ibyo twibwira nk'uko ijuru risumba isi noneho rero Imana ikubwiye ngo nzakwigisha ibishaka kukwigisha nyine noneho ndagaruka ndagerageza nishakamo imbaraga ndagerageza ndakora ndatukwa ndihangana ariko ngeze hagati ijwi ryanganjije ryarambwira itese w'ubundi ugira ngo ntukorere imbehe umwitozo nabonaga natinyaga kurusha indi kwigiriza ubusa narabitinyaga kandi koko burya ni isomo riremereye nta n'ahandi warisanga mu isi kiretse muri Yesu iryo somo riraremera kwigiriza ubusa ugafata iminsi itatu utarya utanywa ibyo kurya utabibuze ibyo kunywa utabibuze ukareka umutsima ukareka vino ni ibintu bikomeye noneho negira inama mutima ndavugana rero Imana yanyigisha ikanyigisha ibintu na biriya sinzongera kwiyiriza ubusa ngiye kujya nirira aho hantu byari bihari nkirira ariko Imana bukeye intumaho umuhanuzi araza yaje arengeye uri mu rupangu araza arakomanga akomanga n'imbaraga nyinshi sohoka mubwira nti we ko numva urugirwa urukomanga nk'aho ari wanyu nti uvuye urajyaye arambwira ati ni wowe nshaka kureba ni wowe Imana intumyeho ndabona nigutumye iki ati Imana irambwiye ngo va mu biryo dore windi w'imitsinda wirirwa mu biryo nk'umudaho urya umiro arambwira ngo ufite ibigerageza ariko ntabyoze uri mwishura ariko ntabyoze arambwira ngo urahumye arambwira ngo humuka utangire wiyiriza ubusa usubira ku isoko aho wakuraga imbaraga nimu gusenga nimu kwiyiriza ubusa none warabiretse ndabona se uvuye arambwira ngo nuko nguko nkubwiye wimbaza aho mvuye wimbaza aho njya ndagiye ninjye uhazi ibyo nkubwiye nibyo ndavuga ntuye umusazi ujahara ariko ngenda ndwana nijwi njya mu cyumba nkava mu cyumba nkajya mu kindi nkajya hanze nkagaruka ni n'ubundi se Imana ifiki n'ibiryo abantu benshi uzumva iryo somo baryiheshereza amahoro Imana ntakipfa n'ibiryo ariko uhibuka ijambo rivuga ngo inda ni ibyo kurya n'ibyo kurya n'ibyo inda ariko byose Imana izabitsemba bibiri iravuga ngo igitumi kwigisha ni ukugira ngo umenye ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa iryo jambo Satani yahuye naryo Yesu arimubwiye riramuzengereza bituma agenda aravuga ngo guteza ikindi gihe n'ikindi gihe aramutsinda ariko Yesu yaramubwiye ngo ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa ahubwo umuntu atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana noneho ndagaruka nongera gusubira ku isoko yo gusenga no kwiyiriza ubusa n'ingenga Imana niyiriza ubusa iminsi itatu ndayirangiza Imana irambwira iti ntutinde kuyasubiramo ndongera gutyo Imana irambwira iti ndabona ikigeragezo ugihagazemo neza irambwira ati ngiye gukura ku munzane nkwimure ndabona kwimuka ubikwiriye hanyuma ntashye handi twabyafamiye nabagamo barambwira bati rero dukurikije ubwenge tukubonana turabona ari hafi ya ntabwo kugira ngo tukugumane gutya birakwica umutima wowe tubona waranyuzwe n'ibyo urimo barambwira bati genda baranyirukana ngira Imana ntese nge hehe ko rero mbwiye ubundi ko ntabaye uku nuko utabarira ambwira iti ndagutabaye nkuvanye mu mwaka wari urimo hasi nkujyanye mu hejuru ngiye kongera nkwigisha ariko ngarutse inyuma gato Imana yari imaze iminsi impaye isezerano ry'umufasha ry'umugore irambwira iti nguhaye umugore wize ibivuga inshuro enye irabishimangira ndavuga ntuye umugore azaba yarize ntimenye azaba arangije havade muri Amerika ndishima hasi umugore ko Imana imumpaye ntarize menshi ni umugore ntayo ntariko nishimwe genda nishima ibyo bintu amasezerano yanjye nagendaga nyavuga nawe twasenganaga benshi hari igihe Imana yabimbwiraga bumva kuko Imana dusenga n'Imana ivuga ntago ari bayari n'Imana ivuga kandi kanakora kandi n'Imana ireba hanyuma Imana nyine ibimbwira gutyo ndishima hanyuma irambwira iti hari aho nkujyanye gana Kabeza nerekeye Kabeza nsangayo umubyeyi hanyuma
nawari mu ishuri ry'Imana urabizi ko twese tuba turi ku ishuri ariko ndagira ngo nkwifurize kwiga neza wige neza utsinde ugere aho Imana ishaka kukugeza we gukwepa ubutayu kuko Imana ishaka kugucisha mu butayu kugira ngo ikwigishe ayo wigu yige neza kuko amashuri ni menshi noneho ndangije ngera hano nyohereje nsanga umubyeyi arimo kurira ari muri salo wasenga ari kumwe n'umukobwa nawe bari birukanye iwabo bari bamaze iminsi bamwirukanye yabanaga na musaza we nkuko nange bari banyirukanye aho ngaho urumva duhuje ishuri ndakomanga umubyaza kunkingurira rira yari umupfakazi utuye Kabeza arambwira ati siri joro uragiye hari saa 3 zirenga ntega baranyirukanye aho narindi bate ku mana yibigeragezo mu bana b'Imana nti ntawamuga nibigeragezo bese bite ko ndeba nawe urimo kurira arambwira ati tsamarira gusaza ati n'umukobwa urahana wari mararira ndavuga nte ariko ndikomeza nyine nk'umuntu w'umugabo nihagararaho ndatambuka ndicara arambwira ati ubutumaze iminsi rega tumeze nabi tutarya ati dufite inza nte ariko utarakizwa byari bimeze bite ati naracuruzaga ati byaragendaga ati ariko ninjiye mu ishuri mpura n'ubukene ati ubu n'inzara ati ubu ndapanga no kwigira mu cyari wacu ati uyu mugi nkawuvamo ndabona utambereye ntaho se ni gute umuntu wamubera hadakijijwe yakizwa umugi ntumubere nkumva ni ibintu nje numva noneho nangije nganira nabo akanya gatoya nari mfite amafaranga icyo gihe 100,000 nari nsigaranye mfatamo 5,000 ndamuhereza ntigenda urebe ukuntu wakwigenza arambwira ati Imana ishimwe niboneye uburyo n'Imana ishimwe turaganira arambwira ati ariko reka nkuhamagarira umukobwa arari mu cyumba yarenze icyumba na saro ati musegare muganira mubwirane zaburi n'ibihimbano by'umwuka ati nawe ameze nkawe urumva barakwirukanye nawe baramwirukanye muye muhumurizanya mubwirane ibyururutse umutima muhumurizanye ni muzane azanye umukobwa mbona ni umuntu mana yanjye mbona ni umuntu wahuye n'ubutayu hari igihe umuntu ahura n'ubutayu kabisa akagenda akazahara akagerayo buriya ari igihe ujya kwa muganga ugira ngo urarembye ariko iyo uhuriye n'indembe zikurusha kuremba utangira kugenda woroherwa utarangwa ku miti cyangwa nta n'ibindi bintu urakorerwa byibanze ariko ibyo ubonye gusa byonyine bikwemeza ko urembye ku rugero rutoya abandi barembye ku rugero rwo hejuru noneho mukobwa mbona yararembye kundusha ndamusuhuza n'ibitesema ndetse yewe data we wewe wigiye ko ndeba nawe ushobora kuba warahuye n'umusozi ukugoye arambwiye ati umva ukuntu Imana imbwiye ahubwo irambwiye ngo reka urusaku mu rugendo dore urasakuza mu nzira urasakuriza abageragezwa nta nubwo urageragezwa urasakuriza bize we nuri ndavuga niye ntuzahana Imana yankuye ntuzahana Imana ingejeje ntuzahana Imana imvanye n'ubu arambwira ati tuza nkubwira icyo Uwiteka avugana nawe aravuze ngo tuza kuko agiye kukwigisha bye ukenyere ukomeze ndavuga nti ngo iki birenze ibyo nize umubyeyi aragaruka turaganira bucya yigendera dusigira inzungi n'uwo mukobwa y'icyumba na saro urumva nabwo numva nagasuzuguro ndavuga ni gute umupfakazi yampangira iyi nzu ye ngo nyibanemo n'umukobwa uyu nguyu numva nigira inama nzinduka njya gucuruza amakara ahana isoko ryahoze Kabeza kuba hazi naranguye amakara ngura ipantaro ncuruzanye amakara ngura akadobo n'idebe nicaraho nacuruje amakara ukwezi kose ntarabona umuntu ngurira n'akadobo k'ijana ndavuga nti Imana yanteye umwaka kuva nayimenya inzira zanjye zigenda ziba mbi aho niba abantu bavugira ngo ubushake bw'Imana burasharira impamvu busharira nyine wowe n'ibya Yesu bikakugusha aho ibya Yesu bikugusha kuko wabuze imbaraga zo kubihagararamo ubundi Imana ntiyagusha umuntu dore ukuntu Zaburi y'119 ivuga ku murongo w'165 haravuga ngo abantu bakunda amategeko y'Imana bagira amahoro menshi kandi nta kigusha bagira ariko Yesu ubwe arivuge ngo hari ibyanjye bitazagusha ibyo Yesu bikugusha kuko wananiwe gukunda amategeko y'Imana ibyo Yesu bikugusha kuko wananiwe wanze kwemera kunyura mu nzira Imana ikuyoboyemo ibyo Yesu bikugusha kuko wiciriye inzira ukirwanirira ukanga umugambi w'Imana ugakoresha imbaraga zawe n'ubwenge bwawe ikakureka ukabuho kwirwariza ukajya hiryo nyine bikanga ariko iyo uhagaze aho Imana ishaka kuhagarara uhagwiriza imbaraga nicyo cyiza noneho ndangije ndavugana ni gute ntangira gusengera business ariko na nyine ntangira no gutanga kaya nyine ku bantu ubu mbonye nti ngwino ngurire nti Imana yanciriye inzira aha ngaha ati njye mfite umuzamani ngurira amakara ubu mbonye mbega umusore ati ibi bintu urimo si ibyawe iyo Imana yavuze ntawe udahanura
umuntu ntabibamuze kukize bitari ibyanjye igishoro mfite n'igice nta handi cyanyerekeza numvisha araho umutima unzanye batenga aho hangaza tuzaba tureba nicara ku iseta ndangije ndavuga nti nta namira utako nahamagara umwana yacururiza natera imigere umagara umwana ngo yacururije umwana yaraje yayagurishirije rimwe ariko ngiye ubwanje Imana yaratangiye kugimbwira ngo nimpera abantu ubuntu amakara yanjye naranguye uwa mbere ndamuha nezerewe Imana imbwira ngo nimirimo yabera kandi nikiranirwa ngo yibagirwe uwa kabiri ndamu uwa gatatu namuha ndaka Imana ko muza mwasenze ngo mbahe amakara yanjye ku buntu jyana amakara ari kuhitungarurira vida turakoze rwose vide naritinda namwiki ariko nagira nkubwira ngo nari mbonye ko amakara agiye gushirana n'imifuka y'amavide nigira inama mpamagara umwana nti ngwino uyacururize umwana yarayahombeje ayagurishiriza rimwe arigendera ndamubura ngaruka ndakara y'Imana nagaruka mbaza wa mukobwa umukobwa we yari yaremeye rwose aho Imana yamushyiraga ntago yari agitera imigere urumva nyine yari yarize noneho ni ishuri ry'umwuka uko abantu benshi ikintu bazira ntago bazi uburyo bw'umwuka bibiri ravuga ngo abakamere bita ku bya kamere aho umwuka nabo bakita ku by'umwuka bibiri ravuga ngo abasenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka nubwo ngo iyo uburyo bw'umwuka utabuzi ubufite ikibazo gikomeye ni naho abantu bayobererwa nyine bagahinduka bakamere nka Nikodemo wavuze ati se nasubira mu nda ya mama mwongera nkavuka nuko ngana Yesu atakaba umwigisha w'Abisirayeli gute ntumenye ibyo ngibyo ugomba kuvuka ubwa kabiri ukabyarwa n'umwuka ukabyarwa n'amazi ukavuka ukabicyaremwe gishya haleluya Imana ni nziza Imana zikwigisha n'umukozi w'umuhanga yo yaravuze ngo nta mwigisha uhwanye nayo Imana ifite imbaraga noneho ndangije rero ubwo ngubwo ndavuga nta kintu ngiye gukora rero ndakambaza uyu mukobwa ukuntu abaho kuko njyewe narimenyereye kubaho nitunze bibiri yavuga ngo nawo musirikare ngo yitunge mu gisirikare baratwambikaga baratugaburiraga nange narimenyereye ubuzima bwo kubaho nyine mbona hari icyerekezo cy'ubuzima nk'uko nawo bitekereza iteka ariko ibintu by'ubutayu mano utazi igihe izazira mano utoragura ukazongera kwitora wayirazi kagwinyo nayo mano nge ntago narimenyereye kwirwariza nyine nk'uko nawe ubizi abantu bajya babikora noneho ndagaruka amazi umukobwa nese ubahute urya iki unywa iki ubuzima bwawe bwa buri munsi ubahute ubuzima bwawe bwubatse gute harambwira ati ntiwumva ati sibyo nakubwiye ko usakuriza abageragezwa uratinya ugukaza kubaza umuntu w'Imana ngo abahwate ati reba ukuntu inyoni ziriho harambwira ati reba inyoni ukuntu ziriho ntizibiba ntizisarura ariko ntayicwa n'inzara ati ubuse reba ukuntu imbwa z'ababose zimeze reba n'iziciriritse uko zibayo hari n'imwe wari wasaga ukatinya ukabaza umukiranutsi w'Imana ngo abahwate se ni umukobwa ko numva avuga nabira ntuse mvuze nabi mu by'ukuri mu mutima ndamwihora ndavuga ntubona we yarageragejwe amashuri yamubanye menshi nta kindi yavuga ndamwihanganira nawe nabona gatorohe ukuntu yari ameze rwose mu by'ukuri nabonaga ameze ababaje nyine nawe urabyumva noneho ndaceceka ubundi hari icyaha ntegeze numva muri icyo gihe Imana kunsanga kenshi ngo reka kwitekerezaho none se ntitekerejeho natekereza kurinde tuzi ni gute nabaho nitekerezaho Imana ngo jyumpanga amaso hanga amaso umusaraba ndetse ndahanga amaso umusaraba gute umuntu aragenda apfa atakara buse na mwumva izo ntambara zikaba nyinshi mu mutima buri ya bibiri yavuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa niho iby'ubugingo bikomoka iby'ubugingo biva mu mutima buriya ushobora kunesha bibiri yavuga ngo umuntu utegeka umutima we aruta umuntu utsinda umudugudu umuntu utihutira kurakara aruta intwari niko umwanditsi bita Salomo umwami yavuze niko yanditse noneho intambara iba mu mutima nyinshi umuntu w'umusore ufite imbaraga ufite ubwenge ni gute nakwicara Imana ikagira ngo ninjye uzajya kugaburira ninjye uzajya kwambika nibyo koko uzanyambika ute njye ntahagurutse ngo ushakishe n'aya maboko mfite n'ubwenge mfite nkumva biransize Imana ikambwira ngo icara ninjye uzaguhagurutsa nkibaza byinshi umukobwa aranganiriza arambwira ati njyewe ndahandindiriye Imana naremeye nahindutse nyine nahindutse igishungero mu bantu arambwira ati musaza wanjye yarantaye yisubirira Tanzania arambwira ngo ntashoboye kubana n'umusazi nanjye nibwo buryo ndahangaha uyu mubyangirira imbabazi nawe araze kugiriye haraducumbikiye muri iyi nzu
reka tuyishimiremo Imana, tuyitegererezemo Imana, umbere nka musaza wanjye, kubere nka mushiki wawe n'ubundi muri Kristo Yesu. Niko bimeze, duhuje imibabaro, dusangiye ibyago n'amakuba. Nkumva njye ntabwo mbyumva ibyo bintu avuga nyine, nkumva ni umuntu wari, nkumva ni umuntu wakubiswe cyane, warenze umusaraba wese ibintu, nkumva nta bwenge burimo, nkumva nta bwenge bubirimo rwose ibyo bintu. Kuko ijambo ry'umusaraba rivuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Nkumva ibyo bintu nta mbaraga zibirimo, nkumva nta sansi bifite nk'avanise. Hanyuma umukobwa arambwira ati ubu nanjye ndindira Imana, yambwiye ko yagiye kunkorera ubukwe, yagiye kumpa umugabo. Murebye ntiyakubwiye ko ugiye guha umugabo? Murebye ukuntu yari ameze, nabonaga arabaye umukecuru kubera ubutayu, nabonaga ameze nabi, n'ubundi yari mukuru, ntiyariyo imyaka ntiyari mikeya, yari afite nka 30 n'indi. Ariko namureba noneho ukuntu ameze, inzara yaramwishe, utu twaraje, udutama twaragiye, utwiso twabaye umuhondo, inzara yaramwishe, amabere aragenda, amataye y'abakobwa arasha. Namureba umukobwa arambabaje, n'ubwo nanjye mbabaje, ariko yarambabaje kabiri. Noneho ariko akaba afite ibanga ndusha. Iyo umuntu akurusha imbaraga z'Imana, iyo umuntu akurusha ibyiringiro, iyo umuntu akurusha kudacogora, iyo umuntu akurusha kuba yubatse neza kurufatira, aba afite ibintu akurusha, nubwo utabibona inyuma ariko ugenda ubibona iyo muri mu ntambara. Noneho nkumva arakomeye mu byo avuga, nkumva afite self confidence, nkumva ni umuntu ufite ahantu ari. Noneho njyewe urumva nkagira guhuzagurika, nari ninjiye mu gikombe gikomeye kandi umutima wanjye wangaga kuva na kera. Noneho umukobwa arambwira ati rega jya utuza, ugira ibyiringiro, umutima wawe ushikamize ku Uwiteka, wemera kwigisha, kuko azakwigisha. Ntabwo watoroka ishuri ry'Imana, niyo waricikira urisanga imbere. Cyiza ni uko wakwiga neza ukajya wimuka neza utaruhanyije, reka gutera imigero uhinduka igitambo kizima. None se Imana yakubwiye ko igihe umugabo koko biri serious? Niyo yavuze warayumvisha ati urabizi ko mpanura, urabizi ko tubana n'abandi bahanuzi, urabizi ko Imana ivuga. Ati yarabimbwiye ko igiye kunkorera ubukwe bwihuse, ni yewe shobora kuba igiye kugucyura, ahubwo wiyeze ku gato no ku kanini. Nabonye abantu Imana ibwira ko igiye kubakorera ubukwe bagapfa, ntiwitegure. Kandi ko kurabizi ko turi abageni, Kristo ni umukwe, niko Bibiliya ivuga. Ni rero ukenyere neza, ugire amatabaza, ugire imperezo, ugire amavuta, ugwize imbaraga, naho ubundi ntawamenya to yanjye. Imana yambwiye ko igiye kumpa umugabo usobanutse, ufite iby'umwuka n'iby'umubiri, umugabo uhesheje Imana icyubahiro, umugabo ukorera Imana. Kera umukobwa nti ntawamenya birashoboka. Hashize iminsi mikeya turi aho ngaho, Imana irangenderera mu nzozi, irambwira ngo ndi Uwiteka, irambwira ngo ndi Imana ifite imbaraga. Ndavuga ni Imana iziko, Imana irivuga nubwo waba uri mu rupfu ikirahira, Imana irivuga nubwo waba uri mu butayu. Niba hari ikintu kigusha abantu, ni imvugo y'Imana. Abantu benshi bagushwa n'imvugo, hari abantu bagushijwe n'amasezerano. Kera bakizwa tugitangira urugendo ntitwari tuzi n'iby'amasezerano, ariko abantu agushirije hagatanga ni ibintu bikomeye. Kuko Imana yo ifite imbaraga zo iravuga. Imana ihera mu itangiriro ikavuga iherezo, iyo igukuye mu itangiriro ikagutereka mu iherezo mu buryo bw'imvugo yayo, hagati aho ngaho urahadandabiranira. Dore ikintu kigufashirizaho ni ugutunga imbaraga z'Imana, nizo zituma unyura mu butayu ukagera mu gihugu cy'i Kanani. Noneho ndangije irambwira ngo menya abagore beza, nkamenya abagabo beza, kuko njye ndeba mu mutima, mwe mureba inyuma kuko muri abantu. Irambwira ngo genda ubaze Mukanziza Mariya izina, uriya mukobwa niwe nakubwiraga, niwe mugore nagutoranyirije, niwe mugore muzabana, niwe nakubwiraga wize. Ndabyuka ndicara, nari ndi mu nzozi, ndavuga nti ndasaze, Satani aranteye, ndavangiwe. Ndabane koko sinzi ko nubwo Imana yabimbwira ntago nabyemera, ntibyavamo nyaha Satani niruka. Nta ari igihe Yesu yigeze kuza agendesha amaguru hejuru y'inyanja, abigishwa bacyaha Yesu mu izina rya Yesu, bakajya bavuga bati dore umuzimu araje mu izina rya Yesu twirukanye umuzimu. Yesu arababwira ati ntago ndi umuzimu, ni njyewe. Petero ati niba ari wowe tegeka nze. Ngo Yesu arimo kumusanga ateye intambwe ngo yibuke iby'inyanja, akoresha ubwenge bwe, aravuga ati ngende umurobyi muri Tiberiya narobaga, none ni gute nagendesha amaguru ngo atekereje avana amaso ku Mana, ashyira amaso ku nyanja, ashyira amaso ku bigeragezo, ku byago n'amakuba bimugose, ngo atangira kurigita. Ariko Yesu aramuzamura. Imana ishimwe ko ari iduha imbaraga ku buntu bwayo. Hanyuma ndangije ndongera ndaryama,
ndongera ndarota imana inzanira abakobwa benshi imbere benshi irambwira itahari wawe urimo se nta wanjye urimo kuko uburyo bw'umwuka burakomeye nyine imana igukorera ibintu bikomeye Ezekiyeli ngo niwe bagaryamye akabona araterwa arajyanywe mu mwuka hari imbaraga nyinshi niyo mpamvu aricyo gice imana ikoreramo umwuka umubiri n'ubugingo yiyerekanira mu gice cy'umwuka ariko tukayibika mu bugingo hanyuma tukayigaragariza mu mubiri kuko imana ari imana y'imbaraga nyinshi niyo mpamvu ivuga ngo wubahishe imana ibyawe byose umutima n'umubiri bikizwe ukizwe neza noneho ndangije mu gitondo nabyutse njya kurambagiza ariko se urumva umukobwa araraga mu cyumba nk'inkarara muri salo umupfakazi yari yavuze ati rero wowe wa mukobwa ugira arara mu cyumba umuhungu nawe ajyarara muri salo icyo muzakora muzirinda gusambana umufate nka mushiki wawe n'ubundi nzi ko mufite imana mudafite gahunda yo kuba mwasambana ariko ntimuzashukwe n'umubiri ngo batandukanye n'imana kamere ntizabagushe ndavuga nayo ko wasambana we yajya gusambana n'uyu koko urumva nawe nyine wumva ishuri ry'imana hari ibyo umuntu aba yibwira ariko hari ibyo imana yibwira ariko ikigira umumaro ni ukubaha imana ni ukumvira imana kuko kumvira uwiteka bidutandukanya n'andi mahanga kuko bituma tugendana n'imana iyo tugendana n'imana dutandukana n'andi mahanga duhinduka ubwoko duhinduka ishyanga ryera tuva hagati tuva muri uriya bakarudaya duhinduka abana b'imana ihoraho niyo mpamvu hari imigisha ibonerwa muri kristo yesu dukwiriye ariko iyo twateye intambwe yo kumvira n'icyo Aburahamu yakoze ava muri uriya bakarudaya imana imuha amasezerano akomeye imugirira neza akomokwaho n'abangana n'umusenyi n'inyenyeri hanyuma ndangije ndeba umukobwa namureba nti yewe data we ni ubundi se no mu buzima bwanjye sinigeze nkundana n'umukobwa mugufi nk'uyu nguyu nkavuga nti ntibyavamo nkamureba ukuntu ameze nti ntataye data we namureba ni umukecuru imana impaye urabona namwemera ntibishoboka mbese nkarambagiza nkasubira hari imana izi ibintu koko imana izi ibintu ariko reka nkubwire imana ifite ububasha imana irahambaye reka nkubwire ko ufite umugisha ukomeye niba wumvira imana niba ushaka kujya mu bwami bw'imana witoze kumvira imana kuko kumvira imana birutira ibitambo noneho ndangije mbwira imana ntiwapi ntinkubwize ukuri kandi ku ijambo ryawe ntiwashutse Yeremiya yemera gushukika nge ndanze noneho nti kandi mbikubwiye nkuzi nzi kuri imana yica igakiza ushyira ikuzimu ugakurayo urubi kukubura urasenya ukubaka unkorere icyo ushaka nanze nti kandi ndakubwiye mwene muzehe ubwo urumva iyo bimeze gutyo n'umuntu aba yavuye mu mbaraga z'imana kuko urumva nta urumva kamere imana duha imbaraga kugira ngo tuneshe kamere uyu mubiri twambaye niba hari umwanzi nabonye ukomeye urabizi ko turwana n'isi n'umubiri na satani ariko umubiri uyu mubiri nambaye koko n'umunyarwanda yaravuze ngo utazi umwanzi arawusiga uyu mubiri nta yewe uzabora koko ariko yewe yaravuze ngo numara kubora amaso yanjye azareba imana asaye ndi koko umucunguzi wanjye ariho reka nkubwire ngo ugire amaso areba umucunguzi noneho ikintu cyankomereye imana intumaho umuhanuzi imana ni umutunzi w'imbabazi iyi imana yaguhamagaye iyi imana igutoranyije iyi imana igukunze iyo iguhisemo imana si umuntu niko Baramu yavuze imana Dawidi yaravuze ngo umuntu itoranye ikamwiyegereza kugira ngo abe mu bikari byayo gusa uwo muntu ngo arakura agashyirwa hejuru akamera nk'umwerezi w'i Lebanoni uwo muntu ngo arashisha akamera nk'umukindo uwo muntu ngo agira ikakama n'itoto kugeza igihe no mu busaza bwe akomeza kwera imbuto urumva n'umuntu imana iba yahamagaye ikintu gikomeye ni uko twari mu mugambi w'imana kuva na kera yatugambiriyeho ikirushaho kuba cyiza iyo duhamagara niyo kwizerwa izatugeza mu ijuru amahoro kubera imbaraga nyinshi ifite noneho ndangije urumva ko urukundo rwayo rukomeye intumaho umuhanuzi araza asanga wa mukobwa ntahari yari yagiye gukorera imana hari ko yari yagiye gukoramo umurimo amakuru nari ntarayamuha naramubengaga nkamubenga rwihishwa nk'uko Yosefu yari abigenje kuri Mariya ngo amubonanye inda y'umwuka nanye mubenga rwihishwa mu mutima n'abantu uyu se namwemera n'ubwo byamera bite mbwira imana ntiwashutse Yeremiya aremera nti kubwiye mpamvu utagira ngo ndarikiye abakobwa bawe nzapfa ntarongoye nk'uko Pawulo byagenze cyangwa Yeremiya undeke ariko sinshaka nirakareka imana irahambaye umugambi wayo Yobu yaravuze ngo igira icyo yitumye icyo umutima wayo ukunze nikikora ninde wayigandira igira umutima w'ubwenge kandi n'intwari y'inyamaboko imana iteye ubwoba no mu rukiko rw'abera nkaswe mu bantu banduye nk'abantu nyine ntangira navaniye
umuhanuzi atumva ko Uwiteka avuze. Nta nubwo nari nkinezezwa njye namaga kumva ngo Imana iravuze. Nashakaga uzumva umuntu wagiye wasubiye inyuma mu mutima. Imana izavuga avuga ngo ndambiwe Imana ivuga. Avuga ngo nashaka Imana ikora. Ariko reka nkubwire. Imana iravuga ikanakora. Ariko reka nkubwire ikintu Imana ikunda. Imana ibanza kuvuga. Imana iravuga. Dawidi muri Zaburi ya 29 yaravuze ngo Imana iravuga. Kugeza igihe imena y'imyerezi y'Irebanoni. Imana iravuga ikamena imyerezi y'Irebanoni. Iravuga igakokora amashyamba. Iravuga igashwaza ibirimo iby'umuriro. Iravuga ikaramburuza impara zo mu butayu. Imana ni Imana ivuga. Imana yavugiye Kadeshi y'i Baruneya. Abisiraheli baragwa kubera amagambo y'Imana. Yabagaburiye amagambo. Imana iravuga kuko izi imbaraga z'ijambo ry'Imana. Hane kindi wanesheje Satani nuko umubwira ngo handitswe ngo nuko ubahagaze mu byanditswe byarabyahumetswe n'Imana nta kindi cyagukomereza ibaburoni nuko ubuze ko Imana yavuganye nawe iyo wibuka iby'Imana yavuze ugende gwiza imbaraga ariko iyo ugende ubitesha agaciro uracogora uvunagurika nta yandi maboko agukozeho ari wowe ugushijwe n'imigambi yawe gusa ndangije numva ukuntu imbwirira muri uwo muhanuzi arambwira ngo mvuga Uwiteka avuga Uwiteka aravuze ngo niwe umenya abagore beza akamenya abagabo beza areba mu mutima niwe uguhaye umufasha emera umwemere kuko kandi ni ugende umubaza izina igihe gukora ubukwe bwihuse arangije guhanura ndavuga nti niko Imana ikubwiye ntako nawe uri umusore kandi nkurebye ndabona urusha imyaka ndabona uri mukuru ateye ate ndayikurusha nyine nawe urabibona niba se ufite umugore atoye ntigende umwijyanire nti ubwo wamenye ko ari mwiza kwera namutunze urutoke ati mukanziza Maria ntigende umwijyanire no comprehensive nza comprehending amva ngo umugore ubwo nyine arambwira ati ndumva uri mu mubiri reka nigendere ndumva uri aca warigendera nigende amamuza ko dushuka ngo murahanura gusa nigende urabizi ko umuntu yadafite imbaraga kukubwira ibyo udashaka ibidahuje n'irari ryawe urabizi ko bikugusha ntago Imana ivuga ibyo ushaka Imana ivuga ibyo ishaka hanyuma rero ikibazo ni ukumva no kumvira nicyo kinyuranyo kibaho gusa ariko kumvira nibyo byiza nibyo Imana ishaka noneho umukobwa aza kugaruka avuye gukorera Imana ansanga aho ngaho nicaye ndamureba ndavuga nti Imana yanjye nti koko ubu koko nti ndaryama uwo munsi ndabyuka Imana ihita inyuzuza imbaraga numvira ampagurukije numva imbaraga zayo zindi mirambwira ngo genda umubaze izina nduwiteka iyo navuze senge nivuguruza kwari ukuva hese navuye muri salon njya mu cyumba ariko yararyamye ananiwe yavuye ku murimo nanone nkomanga urugi rw'icyumba cye ntikingura ntikingura ati suje gukora iki mu cyumba cyanjye ntikingura hari message mfite atinze gukingura ndarusunika ngenje kukubaza izina nturemera kumbera umugore ngakubera umugabo nabajije izina nawe mwabantu mwe nuko byari byejejwe nyine biri bavuga iby'Imana yahumanuye w'ibyitwa ihumanye ariko reka nkubwire ninge muntu numva waba ufite ayo mateka hari mu bantu uhagaze hejuru y'umukobwa aryamye mu cyumba yahise abyuka aricara nti nje kukubaza izina uremera kumbera umugore nkakubera umugabo arabyuka arandeba akurikije amasezerano afite y'umugabo yarandebye ahera ku kirenge angeza hejuru arambwira tuzi umugabo Imana yambwiye nti atembwiye umugabo usobanutse bwumva ikinyuranyo ndasobanye nyine atusobanutse atufite iby'umwuka ufite iby'umubiri abantu bose babona bagaha Imana icyubahiro atubwira abona ari wowe nirebye ukuntu ndi nta n'igiceri cya 50 nari mfite kugera ku rwego rwo gucumbikirwa n'umupfakazi kugera ku rwego rwo kwemera gutuko no numvaga nari ndahantu kure nawe umfashe ubyumve nk'uko kwizera kwawe kongana waguke muri ibyo bintu dufatanye duha Imana icyubahiro hanyuma umukobwa ndamureba aranyisobanurira aransobanura arambwira ngo ubuze wabusobanutse ukabura ahangaha wabuze ukugira nanjye nabuze uko ngira tumaze iminsi n'iyi nzara ubuse hatumuye mbwiye umugabo usobanutse ye nusungira abona usobanye ati rwose wowe uri fotokopi kwa genda mbwira gutyo nkagenda mva muri ya mavuta narindi muza zambaraga nkumva ziragenda zigenda nuko ndavuga nti urakoze ariko numva ranankoreye mu rundi ruhande ndavuga nti ubundi nje nte ubundi nje mbitekerejeho ibi bintu numva rwose numva ndahubutse ndavuga nti Imana imbabarire no guhubuka mu mutima nsubira inyuma ndagenda nasohoka njya munsi y'igiti cy'umwembe cyari kiri aho ngaho mu munzu twari turimo ntangira kureba hejuru ndavuga nti n'ubwa mbere mbuze ubwenge bigeze kuri uru rwego ubundi najyaga menya kwifata ariko aho ndahubutse nti kabishwe bananyumviye ubusa ndibaze ubundi nyira aho ngaho rero
ndavanditse ubundi uriya yarize kweri ndavanditse kajya kumubaza amashuri yize ndagaruka ngwino tuganire aza muri salo nawe nari mubwiye amagambo aremereye nawe urabyumva aza muri salo turicara ku musambi twari dufite ndamwe ntimbwire wize amashuri angahe arambwiye ati nge nize uwa mbere primaire nawe sine urangije ne uwa mbere primaire baba ndavuga nti ye nubwo naserubye ibyinyiri byitse n'ushobora kuyandika cyangwa nyanjwanye afite umusatsi w'injwi arambwiye atumva kandi ati byose ati byo mbwire ubwo ni ibiki noneho ntekereje ukuntu Imana yambwiye umugore wize ndakanguka ndavuga nti navangiwe ntawe utavangirwa koko araho Samweli yakagiye kwimbika Dawidi agatangira kwihamagarira yabo na Shama na Minadamu ari umuhanuzi warundukiye mu buhanuzi uhereye Dani ukagera Berisheba ndihumuriza nanjye numva navangiwe ndavuga nti ntawe utavangirwa mu rugendo icyangombwa ni ukwisubiraho umuntu akongera agakomeza inzira neza noneho ubwo nari mubwiye ni nyine ngwino usoma amasezerano Imana yambwiye umugore wize ati nsomera ati ati nge sinzi gusoma kuko neza wa mbere primaire nase mu by'ukuri n'ufite imyaka ingahe tubaze nsangarandusha imyaka 10 data we ndabanese ibyo nabwiraga Imana se ntuhusirana ibyavamo ntiyare ibintu ubundi yahuza ntibihure nti rwose bindumva bitemera hanyuma ndamubwira nti rero umbwize ukuri Imana niyo yambwiye kukubaza izina ariko ubwo ngarutse nyuma gato hari akantu nari nsimbutse ahubwo niwe wansanze muri cya giti cy'umwembe niwe wankuyemo kuko Imana yaramubwiye ngo yabwiye Imana ngo mana wampaye umugabo wambwiye ukandinda fotokopi kuko nge mpaze ibi bintu bibaye igihe kirekire nzengurutse igihe kinini ngenda nyama irambwira ngo nkohereje umugabo uramwanga uriya niwe nakubwiye nduwiteka mpera mwitagiriro nkavuga iherezo genda umubwire ko wemeye ni wowe araza nsangaho w'ikinyuranyo cyanjye nawe yari afite ubwinshi bw'imbaraga zima yandushaga imbaraga kuko umuntu nakurusha imbaraga ajya wemera yandushaga kumvira yumviraga vuba Imana yavugaga ntago yarwanaga nge narwanaga kwa kundi Yeremiya yarwanyaga ngo ndi umwana sinzi kuvuga niyo ntambara narindimo kwa kundi Mose yavuga ati ndadidimanga tumamo Aroni nini nyoza ziko Imana ni Imana nyine ubundi Imana ni Imana y'imbaraga yuzuriza imbaraga zayo mu ntege nke zacu niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nzajya nirata intege nke zanjye kugira ngo imbaraga z'Imana zuzurire muri njyewe ikintu abantu bazira bakunda kuvuga ko ari abanyembaraga reka nkubwire ko dufite intege nke ariko Kristo ni imbaraga zacu n'ubugingo bwacu n'ubuhungiro noneho ndangije numva nyine tugiye kuganira byimazeyo musaba ubuhamya yarabutangaga n'umurokore ni umuntu wuzuye imbaraga z'Imana nta tuntu two guhishahisha nanjye nuko kandi narabutangaga nk'umuntu z'Imana noneho ndamubwira nti rero njyewe mu buzima rwose nkurongoye ndabona tutabyara ati kubera ikize ndabona uri mukuru umuntu urusha imyaka 10 arambwira ngo nabyara ngo n'ikimenyetso nuko nabyaye ntarakizwa narabyaye atubundi umufiye mere nte ntiwarabyaye nahise nsohoka nirukagira hanze numva nti Imana nti nibyo nakubwiye ko washutse Yeremiya akemera nti nge ndanze nti ndongeye ndanze icyaha nagiye nkora aho ngaho ni ukwivumbura ariko nakigeranya n'icyaha bita kwivovota kwivovotera Imana ariko ntago yari nge ahubwo ni kamere Pawulo yaravuze ngo ninde wankiza iyi kamere ninde wankiza ngo ariko Imana ishimwe ko izajya nkiza ku bwa Kristo Yesu kuko niwe waje aduhindukira imbaraga Kristo niwe udukiza intege nke zacu kugira ngo aduhe imbaraga ze